Toni Kroos yatangazaga ko nyuma y'igikombe cy'Uburayi azahagarika burundu ibijyanye no gukina umupira. Toni Kroos afite imyaka 34 y'amavuko. Gutangaza gusezera ku mupira w'amaguru biri mu nkuru yatunguye abantu benshi mu gihugu. Yemwe inkuru yatunguranye abantu bose batunguwe. Yagize ati ku ya 17 z'ukwezi kwa 7 mwaka 2014 nitariki yampinduriye ubuzima nk'umukinnyi w'umupira w'amaguru nange nk'umuntu by'umwihariko ubwo nerekanwaga nk'umukinnyi mushya wa Real Madrid yari intangiriro mu ikipe ikomeye mu mupira w'amaguru w'isi. Nyuma y'imyaka 10 nyuma y'uyu mwaka w'imikino urwo rugendo ruzaba rurangiye sinzigera nibagirwa uru rugendo rwiza rwuje insinzi nagiriye muri iyi kipe. Nshimiye by'umwihariko buri umwe wanyakiriye n'umutima mwiza ndetse akangirira icyizere by'umwihariko reka mbashimire mwe bafana ba Real Madrid Madridistas kubwo kunshyigikira no kungaragariza ubwuzu n'urukundo kuva umunsi wa mbere kugeza kuwa nyuma. Kubw'ibyo rero ndagira ngo mbamenyeshe umwanzuro wanjye muri iyi mpeshyi nyuma y'igikombe cy'Uburayi nzahagarika urugendo rwo gukina umupira w'amaguru nk'uwabigize umwuga. Nkuko nakomeje kujya mbivuga Real Madrid ni kandi zahora ari ikipe yanjye ni kandi zaba ikipe yanjye ya nyuma. Ndishimye ko mpiguye umuhigo wanjye kuko intego zanjye kwari ugusoreza uru rugendo rw'umupira w'amaguru wanjye ku gasongero. Ubu guhera uyu munsi igitekerezo ni kimwe UEFA Champions League ya 15 kuri ekipe. Yego ati bigisigaye igitekerezo ni kimwe umukino nkusigaye ni UEFA Champions League ya 15. Ku mbuga nkoranyambaga z'abafana b'ikipe ya FC Barcelona bashaka umutira igihe z'abafana b'ikipe ya Real Madrid ubwo Barca ntiramva mu mutwe kuko rega Barca ni iki turimo nari ngize ngo agiye kumwigira. Ku mbuga nkoranyambaga z'abafana b'ikipe ya Real Madrid nari ngize ngo baramuvuze abafana bavuze bati iyi nkuru iri muzidushegesha umutima pe ati iri mu nkuru zidushegesha umutima. Ikibazo nge nahise nibaza mu mupira niki Toni Kroos asezeye kuko anyuzwe asezeye umupira kuko anyuzwe no kuvuga ngo aranyuzwe ibyo abonye yaba ari umuntu umwe mu bemeye kwanyuzwe ko aracyari mutoya ya 34. Toni Kroos ngiye mubona nk'umuntu uviza ibintu birebire ureba cyane ibintu biri imbere. Ku myaka ya 24 ikipe ya Bayern Munich yaguze Mario Götze imushyira ku 191 by'amayero uyu nguyu yahembwe 181 aragenda komanga muri biro imwe itinyitse kuruta izindi biro sibye ko muri no minsi yenda Bayern sigaye hindagurika cyane ariko twese tukimenye umupira batubwiraga ko Bayern ari ekipe y'abacurabwenge b'abantu bazi umupira bagiye babaho mu mupira w'amaguru batwaye ibikombe bakomeye. Aravuga ati boss Mario Götze ntabwo yazano ngahebwe 190 ngiye mpembwe 181. Boss aramubwira ati uri umwana ejo bundi vuye muri academy urazamutse ejo bundi twe twagutije hirya ha uraje ugiye guhembwa miliyoni urashaka guhembwa miliyoni zirenze 10 ntabwo uri world class player ntiwarenza ayo mafaranga. Aravuga ati okay ngenda sohoka muri Bayern. Ancelotti aramugura mujyana muri Real batamwizeye baza n'abafana baje kumureba abafana 108 byonyine bamwerekana yarebwe n'abafana 108 mu gihe ba Cristiano bo stade yagiye yuzura n'abandi batanu n'aba James Rodriguez baguriwe mu gihe kimwe abafana baruzuye. Toni Kroos aza muri Real bagira umwaka mwiza 2014 batwara igikombe cy'isi anatsinze n'ibitego bibiri muri wa mukino w'amateka bitego 7 kuri kimwe atwara igikombe ahita atwara Champions League muri Real abo umukinnyi w'igitangaza. Toni mu magambo ye ya buri gihe cyose aganira n'itangazamakuru yavuze ko atazigera ava mu mupira w'amaguru asuzuguritse cyagiye azaba gifite imbaraga nibwo azava mu mupira w'amaguru. Ku bikombe 31 amaze gutwara muri kariyeri ye umuntu atwaye igikombe cy'isi umuntu ufite Champions League zirenga enye niba atari 5 umuntu ufite ibikombe bya shampiyona umuntu watwaye igikombe cya shampiyona muri Bayern ufite navuga kiraganye tu icyaba gisigaye cyari Ballon d'Or muri kamere ye n'umuntu n'ukuntu ari umuntu w'amahame wamenya ko ntagari ugutsibuka Swiss ikibazo kindi yagize n'ubu ngubu iyo yemera kuguma muri Real kuko yabitekerezaga Real yaramuganirije. Toni Kroos
ni kwa kuno umuntu yihinega kuba ati giki niki nzakora ibi ndamubona mwishusho uko Zidane yaseze nta muntu atekeza ko Zinedine Zidane yasohoka mu mupira w'amaguru kimwe cyo urakivuze no mugabo bamahame no mugabo ibintu bye byaba ari byo wakwita ko ikinyabupfura kitari kinshi ko ntazagutuka ariko azanga ibyo wamubwiye yigende Tony Cruz gusezera kwe ntabwo bitunguranye cyane kuko byari byanahwihwiswe muri sama ishize we ubwe yegereye Florentino Perez aramubwira ati ntabwo nshaka kubangamira proje yawe niba umutoza uri hano atazanyinisha byibura 50% tatanga umwanya abana baze bajye mu bakino babaza Carlo Ancelotti yavuga ati uyu ni umuntu ngomba gukoresha cyane ku rwego rwo hejuru ni umuntu ngomba gukoresha nejo bundi nyuma ya performance nziza twese tunabibona ko rwose aba bana kubata bano basaza kubatamo byari kuzaba ikibazo kuko Toni Kroos ageze na season nziza apari na match ya this is a match za Bayern ni uzitsinze apari ibyo twavuga byose Toni Kroos iyi season niwe patron wa Mediane yego kuri buri mukino uwo ari wo wose turavuga Jude gutsinda ariko uyu mugabo niwe patron wa Mediane ya Real Madrid this season regardless y'imyaka afite ejo bundi baravuga ibintu byarangiye azahaguma na Modric reka dushakisha uburyo tuhaguma ibiki n'ibiki tugumana ahangaha tuzabiganira Luka Modric yemeye kugabanya n'umushahara wa 50% kugira ngo agume muri Real Madrid ariko muri ya mahame Samir yavugaga Toni Kroos agiramo ikintu kivuga ngo njyewe ntabwo nzasoreza kariyeri yanjye kuri bench nzayisoza ndi ku gasongero ka performance kuba nkiri ku gasongero nkina igihe muzabona ko nta bigoye ko nyina icyo gihe nzavamo nigendere mu kwinjiza Mbappe ibinyamakuru byinshi byavuze ko Jude Bellingham agomba gusubira mu mwanya agomba kugaruka hagati mu kibuga box to box agomba kugaruka muri box to box agakina aho ngaho yego sasa abandi bakini ba Federico Valverde aba ba Brahim Diaz nabo bageze mu gihe cyiza cyabo cyo gukina cyo kubasaruramo ibyo bafite uwo babona badakoresha bakaba bamushakira uburyo bamugurisha ariko si impamya ko Perez wagurishije Casemiro kubera Kamavinga na Federico Valverde yagurisha Federico kubera Toni usigaje umwaka umwe cyangwa sutagera ari kuri pick kuri kagasongera nkabibonamo ko hari umunyamakuru w'umudage witwa Rafael Hanegestein ejo bundi bagarura Toni Kroos mu ikipe y'igihugu y'Ubudage yaravuze ngo we ubwe yibwiriye umutoza Julian Nagelsmann amuhamagara amubwira ko ashaka kuza kamushaka ko kuza kumufasha mu rero ngo Toni Kroos yibwiriye Julian Nagelsmann ko wibagirwe ikintu cyo kuza umbwira ngo ndagufasha muri dressing room ngo yahe niba wumva mu mikino y'amatsinda tutari butangirane sindi bwirirwe ngaruka mu magambo yananditse kuri Instagram Toni Kroos yaravuze ngo nyuma y'ikiganiro cyiza umutoza twagiranye akansaba kugaruka mu ekipe y'igihugu nabyemeye nzagaruka muri era siko nzaba mari muri era Toni Kroos imiterere mu mutwe hanze ya football hanze y'ikibuga ntabwo ari umuntu wijandika mu bintu icyo twita bandi wagone arije ubwo ni ningo kimwe simpuguke no muntu na ni donc ni Ben White Thomas mu yaravuze ngo mu bantu mu buzima bwe kigare ntabwo ari umuntu wijandika mu kigare cyane buriya ngo no mwishuri yari umuswa ariko abari mu bose bamukundira uburyo yitonda muri class abacyukitse cyane mwishuri niki ni ishuri ngo ntabwo ubwenge bwe bwari bwishye cyane kubyara urameze ngo mwishuri sasa rero umuntu abantu nkaba ngabwa abantu nkaba ngaba ngo buriya ngo byese bafashe ngo bakamuha miliyoni 14 mu Rwanda barahamuhaye miliyoni 1 imwe ngo simiyoni 40 gusa ngo baba batanze uribuka kakana kakarundi kagusa umugore yabaje ibiharuro bimeze gute kibiharuro biragora jye muka akimera gora na siri kuri Toni Kroos wenda nge benje bikinavuga isi umupira nko kwabivuze
Gene nayereye ku ijambo kunyurwa n'iki kunyurwa na nuko batari batumye soza kubera ibyo biharuro bari bashyizemo. Ariko Tony Cruz umukinyi nka Tony Cruz yashakaga arabigezeho agiye abantu bakimunyotewe. Uzi icyo bita major trophies? Ibikombe by'ibigezwe by'ingi byanyabyo by'ingenzi. Ibikombe by'ingenzi 32 arabifite rwose. Byento 32 aranyuzwe bigiye kuba 33 Champions League anyara ariganye agiye gukira ya gatanu. Kunyurwa ku mwatletu seze yagishoboye bikubiye mu buryo bubiri. Kunyurwa n'ibigwi n'amateka n'ibikombe no kunyurwa n'uburyo bw'umutungo. Ukagenda ku myaka 34 Modric Grand Frere ari gusabirwa amasezerano agiye kujya muri 39 baratandukanye. Modric yakuriye mu nkambi uyu nguyu ni umudage wabaga mu rugo ariko ntaje naryanga muri Lisbon. Yaho baratandukanye. Hazard se ko yabivuyemo? Hazard wa muri Lisbon Hazard afite impamvu zumvikana. Izihe Hazard afite n'ubuzima nweze ntiyari yagiye kuzamuka yari n'ibyari gukunda kahaguma yari kujyana gato nabwo gusezera kwa Hazard wabigiranye no kwa Tony Cruz. Tony Cruz ingenda mugeranya Tony impamvu narimbabajije sinzi kikari ijambo kunyurwa mutaryumva kunyurwa niki sibyo kunyurwa ni ahantu nshobora kuvuga nti jyewe ku myaka ngize ndumva n'ijwi risigaye ryarabaye nk'amasaka ajya ngo ni urugi rushaje tangazamakuru nararikoze byangendekeye neza nabonye n'amafaranga ndagiye ndanyuzwe. Tony ariko aranyuzwe. Tony asezeye kuko anyuzwe aranyuzwe cyangwa Tony asezeye kuko kamere ye ariko imeze. Tony aranyuzwe aranyuzwe ku myaka 34 yego cyane yego rwose uzi kontra yaragiye kubona uko zimeze. Icyo ni cyo badashaka A34 mu Burayi yaragifite mu mwaka Tony Cruz asebete Tony Cruz myaka 34 rebe igihe yaramaze ase ngo ubwire igihugu bamugaruye. Tony Cruz atwaye igikombe icyo ari cyo cyose cyashobokaga ari umuntu utwaye equipe. Reka dore kuri ibyo byo mu kibuga even no mu gikombe cy'isi cyo ngicyo mbere y'uko aza muri Real Madrid umwaka ni wa rubatwaye ndibuka titre zavugaga ngo ubu Brazil iraza gukoresha mibare cyo guhagarika Tony Cruz yayirashe bibiri muri bya 7 babatsinze. Tony Cruz ni umuntu wabaye successful to the extent buri mukinyi wese w'umupira w'amaguru to be successful yayo ndabyumva nge ndabyumva 100% kuko ari muri baba kinyi nange natangira ubuhamya kuko muzi ndamuruta muri mu myaka niyo mpamvu na muzi siko bimeze. Ariko ku myaka 34 nuko anyuzwe n'ibikombe yatwaye n'amafaranga akuye mu mupira tuvugisha ukuri ashaka abakinnyi bose bagiye bava mu kigo bameze nka Thiago Silva. Benjamin hari abantu ashaka abakinnyi bose bagiye bakivamo bameze nka Thiago Silva. Silva iyo ubishoboye Benjamin hari abantu yirukankana umuntu amusiga bimwe bya Chelsea na Bukayosaka hari abantu ugushaka kugira ngo ave mu kigo bajya ni Yesu turi mu Buyapani niba mu Buyapani niba ariye hari abantu bagira ego ni nayisobanura ngo iki mu kinyarwanda ego ni mu kinyarwanda na mahame yego na mahame byabumvikana cyane siko kumva ko ari wowe nyine ko ni hame umuntu abafite muri we ubwibone n'ubwibone mu kinyarwanda bita bindura sase ariko Tony Cruz ni abantu bakunda ngo njyewe uko Deus yabivuze yari yaravuze ngo njyewe nzava mu kibuga mva mu kibuga sinzigera nandavura ngikuwemo no kunanirwa no kwandavura mu kibuga nzakivamo kubera ko igihe cyacu kigeze cyo kukivamo nkagenda gatanga umwanya. Tony Cruz aranyuzwe ni umukinnyi wabaye successful mu bikombe ni umukinnyi ubonye amafaranga akinaga ekipe ikomeye kurusha izindi ku isi imuha amafaranga menshi ku isi yari agifite aho yabona ayo makontra mu Barabu muri za Major League Soccer bari kuyamuha menshi ariko na Real Madrid ya mapropose aga kontra erega na Zidane niko byagenze Zidane asohoka muri Real bifuza kumundi mwaka cyane byibuze y'umwaka umwe muri Real Madrid ariko Tony yaranyuzwe kugeza aho Zinedine Zidane nakagwaye yaravuze ngo nzabwira abantu ko natoje Tony Cruz nzabwira isi ko natoje umukinnyi witwa Tony Cruz. Icyo umuntu wese wabonye uzu umupira umuntu wabonye umupira wabonye Tony Cruz yabonye iraha ariko icyo ndi kubaza imyaka 34 aranyuzwe ntagarika kanyarwanda ngo yamariye he oya 34 wenda twanabihuza no kuba ari umuntu w'amahame nk'ejo bundi Adidas yamukoreye
urukweto rwihariye rwo kuba azakinisha yambara inkweto zidahinduka myaka 10 ishize dukwiye gushaka ikindi kibazo gitumye Toni Kroos asezera umupira no niwe nibyo yari yarapanze ni kwa kuntu umuntu agira gahunda yavuze ko no muri kote yakoze uyu munsi yandika kuri Instagram yavuze ko azava mu kibuga ataruko akivuyemo kuko byanze akiri kuri pick yemereye equipe nationale kuza kuyikinira amezi atandatu gusa n'ici kuri pick sagiye gusezerera mu rushanwa y'igikombe cy'Uburayi sagiye gusezerera mu gikombe cy'Uburayi yamusabyero gusa yarambwiye ngo yinumfashe murero aza bizi ko ariyo mikino ya nyuma azakina erega badaje bamaze bitse basse umwanzuro wo gusezera kwa Toni Kroos ufashwe none umaze igihe Brian uze kureba ikiganiro cya Jurgen Klopp avuga uburyo umugore we yamubwiye umwaka ushize cyagiye yongera amasezerano. Yamubwiye ngo ntabwo ari cyo giye cyanyacyo. Deka wowe wongereho amasezerano y'undi mwaka. Noneho muri uwo mwaka wundi ugiye kubutoza tube twiga uburyo ki tuzasezera niyo haba gisigayemo ayo masezerano y'uwo mwaka. Jurgen Klopp avuga uyu mugore we wa kabiri ura. Urumva yongera amasezerano muri sama bigeze mu kwa 11 arasezera. Sivuze ngo bano bakinnyi hari uburyo bano batrete cyane no bano bagira values icyo nakwita amahame yabo bo ibintu byabo ni ku murongo nuko niba afite imyaka 34 n'itanu man afite ikitwa Rio Estate Company yafunguye ari iwabo mu Budage afite amazu yaguze kuri cyakirwa Samira kunanga azajya guterera ivi niba azakora nyuma yoroka azajya kugira gute eh ngazaterera ivi azagenda ryikoreye ari azariterera umuntu w'umu businessman Toni Kroos zi uburyo ki ubuzima bwe bwa nyuma yari yarabuteguye afite na academy y'umupira kuburyo niyo bintu tubona sinjya ari kare nabandi ku myaka ye babifite ibyo gibyo byose ngiye kindi gushaka kumupira byose yabigeze aranyuzwe ku mukinyi ufite champions byonyine na champions league cyane afite ashobora ashaka turikoreza gume mupira ashaka miki kindi be ashaka miki kindi yatwaye 2014 apari yebe ko abandi kombe byo wanyuzwe amafaranga abandi bose bagiye bagira ibigwi bagiye bahita basezera ko bageze n'ashaka muri we yarafitemo enye nibwo agiye gutwara ku muntu wabonye Toni Kroos oya afite 5 muri we yarafitemo enye nibwo agiye gutwara ya 5 hanyuma muri yane akagira mini 13 yafashe 13 14 arayitwara 14 yarataraje 14 nago yayigeza yitwa 14 yarakirabirwa muri bayane na champion nibwo yaguzwe muri nibwo yaguzwe muri sa atwara 2015 atwara 16 ubu n'ese 13 kare yese atwara 3 zikurikiraho yego atwara ni yandi ya 2021 afite 5 donc afite enye zo muri real nimwe yo muri bayane cyo kurewe ndagiye gutwara nimwe muri bayane ubwo nesha champions league ubwo byo bagwaye ku mutwe wawe oya ndi kubaza n'ese ku myaka 34 uwageze kuri ibyo bigwi byose ase ushaka Toni Kroos uzamubona ameze nka Cherini ariko rikanga na Bukayo Saka kwa ya foto ariko se araba Cherini ku myaka 35 cyangwa 36 ariko se kuki ushaka none se reka nkubaze Modric afite ingahe Puyol z'ikintu cyamukwe mu cyo baramusi Modric no sezo nake ati ingahe sasigaye 15 ya nyuma ariko se hari cyo bitwaye Toni Kroos Toni Kroos ntabyo ashaka Toni Kroos yavuze ko azava mu kibuga akiri kugasongera ke ku mupira w'amaguru isi nyine tugafata nuko ngo abantu ari kuvuga ati asagiye ati nibyo yashaka ba Benjamin bameze nka babantu bacuruza inyama abantu bose akajya bazavuga marota yamara kuyimaraho amaroti yose yamaze asigaje amaguru urashaka ino foto kuri Toni Kroos atabuga tamba gufuka na yaravamo urashaka iyi foto kuri Toni Kroos Ben ariko iyi ni uburyo bwo kudefana mbese nta nigeza kuri umuntu arinza soza umupira na muntu akuru yese ariko cyahara na buno kudefana naga ari imyaka yakuye Messi we yakuye Messi ariko ni yakuye Bukayo ubona neza kuri umuntu ngo muze kujya gutsinika ta muntu bayimo uruhinja koko Benja akazi kawe ni ubuntu buca manza se Murebe ariko abakinnyi bagenzi urashaka Thiago Silva murebe abakinnyi bagenzi ibintu bamwanditse murebe text ya Jude Bellingham ngo umwaka umwe ngo ni nk'umunsi umwe ntabwo twakwiye kuba dukinana umwaka umwe of course ibyo bavuga nibyo bino bintu biratangaje nababaje urababaje ibyo yashakaga rera ageze ku ntego se ariko 34 uzi kubukiri bebe aha ba mu mupira hari igunyerera ndi kureba Song Graf Fleur ukogera amasezerano Puyol Luka Modric Puyol umuntu bita Di Maria aramucenze itangaza makuru gikatara yamubwiye ati Puyol sezera watangiye gusebera mu bana ureze ibyo ni iby'amaso abyo ni abafana ibyo ngibyo abo bana bari abafaranga bakunda gukunda umupira
bro uzagenda ugikunzwe nibyo nanga abantu benshi babonye mu mayirwe abantu bakigushaka abantu baririmba uzi crop ubu ntago turi kurira tuma turazwa n'ubusa ariki yayigeza kwa 12 bakavuga ati agayana na Benitez uzi tene yago mwaka ushize yahita avuga ati genda bone ibintu deja Tene yago abantu bose babandika kuri Twitter ati yaba ikibazo kivuka bavuga ati mugarure tene yago wacu umva tuma mugarure yari kuba ibyo ibyo ni ibyo iyo ni imigirire y'abantu benshi babiki yose yifuza kwa yito cyane abantu babikiye ku bushobozi buki Nacho niba tutarabushimye mu myaka 14 ishize ya Tony Cruz. Nubwo ni imyaka ibirasije. Nta kibazo. Cya isukari twimukamuremo. Iyo witegereje Real kuri ako kamavinga uko ndajya magahindura umukino. Jida kagaruka hagati mu kibuga. Ubona Tony mu mwaka uzaza. Bose bavuga akantu keza ibyo bamwanditseho nuko nabo ubwabo bari bagishaka kubana nawe. Yego. Bari bagikeneye kwigira kuri Tony kandi aragifite imbaraga. Ku myaka 34 ni imyaka yo gukora. Ruguru kwati yagose. Hagari imyaka yo kujya kubyibuha nka Ronaldo. Badiashile yanditse guki? Eh? Badiashile zibahuriye kuri Thiago Silva ndavuga kuri Thiago Thiago ah shawe byihorera